idini ryaratubwiye ngo jya ubirebera mumarinete. Now the religion. Raise up your hands. The Spirit of the Lord is here. Why don't you guys speak slowly? Everybody stand up. Don't they know I'm in my high shoes? Yeah, I'm doing my doctorate. The Spirit of the Lord is here. Touch your neighbor's hand and pray together. I don't even know if they have washed their hands. Pray and you say, Hallelujah, Jesus. Business yawe ntigenda urahuri mu marineti vayo mwizina rya Yesu vayo tuyakubite hasi amavi vayo tubwire gakondo yacu abahivi murihe abayepusi murihe twaje enough is enough birahagije watwaye bakurubanye ndaceceka mama wanjye yarakenyutse ndaceceka sinzakenyuka sinzapfa nzarama kugira ngo namamaze imirimo y'Uwiteka ngirira ukwegereye kura amarineti wowe sikubw'imbaraga n'ubushobozi nikubwe mwuka wera rekura abana banjye reumva igihe cy'ubusirimu tugiye kukibwira ngo ntacyo mwatumariye parfe ntacyo yamariye ndayishira ariko kwambara neza sawa ariko ndaza kwambara neza imbere barakubeshye. There is no mahirwe here. Ubuzima ubayeho uyu munsi ni consequences za decisions wafashe many years ago. Uyu munsi uko wibona uri ingaruka z'ibyemezo wafashe ejo bundi. Cutting 5 years to come. Emyaka etano ejija ibintu uzabona ebintu byogendo laba kuramo luck. No luck. Ibyemezo ufashe muri 2023 uzabona consequences in 5 years. Uyu munsi uri muri urwo rugo kuko wafashe icyemezo 8 years kuba uri kumwe n'uwo mugabo. Barakumbwira ngo ugiye kwicara mama uvuge ngo whatever comes whatever tasobola gamba umva ubu buzima there is no luck. Banange urazinga ukavuga ngo devil come on Satan. I know who God says I am, what he says I am. Zuwi manivuganti zaho ngomba kuja. I have a place in him. Haribyo yaneguriye ngomba kubana ubu mfashe icyemezo. Restroom. Ntabwo tuva ku isoko. We are not leaving the world. Ntabwo tuva mu masengesho. We are not leaving the prayer room. Ntabwo turekeraho kuza gusenga. We are not going to stop to pray. We are not keeping the Bible. Ntabwo turi butega amatwi iby'abarozi bavuze. We are not going to pay attention. We are far above. We are far above. And the Bible says that we are sitting with Christ in the higher places. Above places. I have God that is so firm. Come on. He can break and I come out. Wherever you are, out. Soka. Get out. Soka muri ubwo bukene. Get out of the Soka muri ako gahinda. Get out of the depression. Cancer ntabwo ari umugabane wawe. Cancer, it is not your portion. Ntabwo wavumwe. You are not cast, come on. Ntabwo wavumwe wowe. You are not cast, grace woman. Iwacu ntibigeze batunga. Ugiye kuba umutunzi wa mbere uhindura amateka y'ubuzima bwawe. Yavuye mu ijuru akajya mu nda y'umubyeyi Mariya azi neza ikimuzanye abumbura igitabo yarazi birimo yarazi ko aje gucungura
abantu yarazi process bisa yarazi azaca hose ariko kugira ngo bisohore ntabwo byavuye kuvuka gusa ngo nuko yaje abizi yamusabye gusenga kugira ngo umwuka w'Imana mwambare icyamuzanye kivuke. Bien-aimé, qui a une vie dans laquelle il a grandi, qui a une famille où les origines, qui a les liens de sa famille, qui a des crédits dans les banques, qui a un foyer qui a les enfants, qui a une famille qui a besoin de Dieu. Toi et moi, à combien plus forte raison chercherait Dieu? Je vais t'aider, je vais te dire. Le plus grand ennemi, le plus grand ennemi de l'homme, on peut croire que c'est le diable. Lui là, il est connu, c'est un ennemi. Mais l'un des plus grands ennemis de l'homme, c'est accepter la vie de paresse. Umwanzi arwanya cyane kusenga. Niyo mpamvu byuka ukumva ikintu cyambere kikwegereye ngo kurura telefone nawe ukabyemerera kuko mama reka nkugiste umubyeyi mbabwire yego kuko rero uri indiscipline indiscipline ni iki nukubura imbaraga zishyira kuri discipline ibuze ikintu ukagiha igihe cyacyo. Niyo mpamvu ujya kumva hari ikintu kimeze nka pressure kikubwira ngo ayikura ku muriro bamwe muranaryamana musi mute ako kantu gashaka ubanza ukuru ruvugana n'inshuti ako kantu gashaka ubanza ukubite kuri WhatsApp urebe kuri status urebe ibyaraye utarabanza kuvugana n'umuremyi wawe wakurinze ijoro ryose ugona udafite ubwenge utazi naho uri ako kantu nagaki ako nagaki gashaka ukwereka ko n'ubundi wagombaga kubyuka